Hellos, I'm here with my brother Olima. He has dropped a new song. I am excited. You know what? Ngiye kumureka zana baririmbire and I need you guys ko mumamanota. Umuntu y'umumamanota make. Turabonana. Olima, come here. Murao, I wanna sing for you my song. Already it hands it, so I wanna sing it for you. Sing. Yeah, for real. Tonight wanna try. Ndagusuje we tujye kubana muri kino kiganiro ndagira nkubwire yuko ari isi y'imyidagaduro tugiyemo tugiye gucaracara muri no si y'imyidagaduro ariko turi buze kugaruka ku muhanzi Olima. Abantu benshi cyane baramuzi cyane, amaze gusohora indirimbo nyinshi cyane zimaze kugenda zicicikana hirya no hino ku isi, dore yuko ari umuhanzi ukizamuka ukiri mutoya haba mu myaka ndetse no mu muziki. Abenshi rero bamuzi nka Olima, ariko gusa amazina ye nyakuri bamwita Iranzi Tony, wamenyekanye nka Olima, ndetse yavuze yuko iri zina yaba yaragiswe n'umukobwa w'umurundikazi aho ngo bariganaga, maze umukobwa amubwira yuko izina Olima ashaka kuzariha indirimbo ye bari gukorana, gusa nyine nyuma byaje gupfa. Olima aza gufata iryo zina birangira nyine yiswe iri zina Olima, bivuga yuko yaba yararikuye kuri uno mukobwa w'umurundikazi. Rero Olima tugiye kumuganiraho byinshi, uburyo yagiye azamuka, dore yuko yazamutse aririmba mu kabari kase, ariko ubu aka kanya kaje kuba kafungwa. Olima rero yatuganije igitekerezo yakuye nyine kuba yaba umuhanzi. Igitekerezo ahantu yagikuye ngo muri filime, turibuze kubigenda tubicicikana turamenya ngo iyo filime ni iyihe, turibuze kumenya ese iyo ndirimbo yaba yarakuyemo nayo ni iyihe, ese yamugejeje hehe ubu ngubu, Olima yavuye he ageze he aka kanya. Uyu muhanzi rero niwe turibuze kuganira aka kanya, nta kindi we ngusaba no gukora subscribe wangiza nyine ukaza gusangiza iyo video bagenzi bawe, niba hari WhatsApp mwakreatinze uboherezemo link ndetse ukanda like na comment, utwandikire ibyo twashyiramo ndetse n'ibyo twakongeramo cyangwa ibyo twakuramo. Reka nze mu kanya rero itadutangira n'ikiganiro cyacu. Bandi focus yamubonye muri party, bandi monda mucunga. Ubusanzwe abakobwa nibancira ishati, gusa uyu ndamukunda. I wanna get close to her, ngo mubaze akazina, ariko nkasuna. Je la perds pour ça, tonight wanna try. Ngakwegera maze tugasunda, so pretty girl wine. Ndagusabye danse, no, tonight wanna try. Ngakwegera maze tugasunda, so pretty girl wine. Ndagusabye danse, no, katubijyane slowly. Low key, sexy girl, abahungu baca amazi, menya uri toxic. Olima rero turi kuganiraho, dore yuko ari umwe mu bahanzi bakiri bato haba mu myaka ndetse banakomeje kugenda banazamura izina mu ruganda rwa muzika y'u Rwanda. Mu mezi ashize nibwo uyu musore yakoze indirimbo bita iramenyekana, ndetse benshi banatangira kugira amatsiko yo kumenya byinshi kuri uyu musore, ariko gusa uyu musore avuga yuko iyi ndirimbo yaba yarayikomoye kuri filime cyangwa kasobanuwe na Rocky Kimomo. Uyu musore rero yagize ati, nari ndi kureba filime y'Igihinde yagasobanuye, noneho numvamo indirimbo, kuva ako kanya nahise nangira kumva umuziki wo mu Buhinde. Mu gitondo mbyukira ku muproducer ngo noneho twongeremo akantu nari numvise karyohereye. Ako kantu gusa nari nagakuye muri iyo ndirimbo y'Igihinde nari numvise yari iri muri filime, kuko murabizi nyine muri filime hakunda gucamo
indirimbo nyinshi cyane, kuko ntabwo wareba filime y'igihinde ntibashyiremo indirimbo, kuko reka ntibishoboka cyane. Ubwo mahanga rero niho yakuyemo utwo tugambo, yongeye muri iyo ndirimbo ye bita ayishyiramo rero utwo tugambo. Ariko gusa iyo ndirimbo nyine yaje gukora yayo irangije iranakundwa cyane. Ariko gusa avuga yuko iyi ndirimbo yasohotse nyuma y'imyaka 3 ari kuyikurikiranaho, gusa nta kindi kintu akora. Ariko gusa ashimira ababyeyi be cyane, dore yuko ngo bamufashije cyane, dore yuko ngo papa we yari afite akabari. Uyu musore rero akajya kukaririmbiramo, papa we akamuhemba amafaranga ari hagati y'ibihumbi 50 ndetse n'100 buri ko yamuririmbiye muri ako kabari. Nyine yaririmbiye abakiriya baje aho ngaho muri ako kabari, ariko avuga yuko aka kabari ka papa we bagafunze. Uyu musore rero akomeza abashimira, ababwira yuko hari ababyeyi bamwe bikagiza impano z'abana babo, bakanga yuko bakora ibyo bashoboye, rimwe na rimwe bakabarwanya. Ariko gusa ngo ababyeyi be baramwumvise. Uretse iyi ndirimbo rero nakubwiraga yamenyekaniyeho Olima mu myaka hafi 3 amaze mu muziki, yagiye ashyira hanze indirimbo zigiye zitandukanye, haba izo bita Mingo, Mafia, Past ndetse n'izindi cyane, ndetse harimo n'iyo ngiyo wigeze kumva mbere bita Pretty Girl aherutse gusohora vuba ahangaha. Mu buzima busanzwe Olima yasoje amashuri yisumbuye mu bijyanye n'imibare, ubumenyi bwa mudasobwa ndetse n'ubukungu, bakunze kubyita MESI mu magambo ahinnye. Ubwo ni imibare, ubumenyi ndetse na mudasobwa. Ubwo urumva rero ni ibintu byiza cyane. Uyu musore rero akaba ari hagati y'imyaka 19 na 20. Ni umusore urumva rero ukiri muto utangiye kuzamura ibigwi bye. Gusa Olima nubwo ari umuhanzi ukunzwe cyane hano mu Rwanda, bisa nkaho byamuhiriye gusa ngo araho shaka kugera. Ariko gusa ngo hari n'ikibazo kimubangamira mu gihe ngo yaba ahuye n'Imana, umva ikintu yahita musaba maze nyine kigahandaruhinga cyangwa kikavaho, n'imbogamizi kuri we. Nyine icyo kintu reka tucyumve icyo ari cyo. Olima, hi. Hi. How are you? I'm good. Okay. Yeah. Olima, ubaye ufite ubushobozi, ni nk'ikihe kintu ubona ku isi wakuraho kibangamye cyangwa se kikubangamira? cyo gukora sex. Ndabaza icyaha cyo gukora sex, like I don't get it. Wabikuraho bikarekera kuba icyaha? Kuki byitwa icyaha? Why? Okay, byakwitwa ubwo nk'igikorwa cy'ubugabo? Nyine ibintu biri normal like twavinze fan, you know. Ntabwo ari icyaha, you get it? Yeah. Okay. Nese Olima, ufite umukunzi? Actually I'm single. Wemera ko irari ribaho? Irari ribaho, of course. Abasore bagira irari, even n'abagore, ni ibintu bisanzwe nyine ku irari ribaho, of course. Ubwo nawe shiriwa ntabwo wamuca inyuma? Actually for me, yanjye ndi lover boy. When I get in love, I don't cheat. Okay, ako kantu ka hano gasobanuye iki? Kisses, like it's a kiss. So you are more of a kissing person? Yeah, I like kissing. I like it, yeah, for real. Okay. Murakoze cyane. Thank you. Yeah, for real. Aho nguko nge mwemere kumwe ari Joshua, ndagira ngo kandi niba utaragura subscribe ukore subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubana mu biganiro byanjye byose bizajya bitambukira ahangaha kuri Joshua TV show. Ndagira ngo rero ngushimire we twabanye muri kino kiganiro.